라디오 야추 니즈길 야추 트위세 konje kuba ikaze muri studio za One Nation Radio Voice of Diaspora ivugira hano muri America mu ntara Texas nje ni Bahati Kalisa ugiye kubagezaho inkuru yatugezeho ejo kuwa gatatu ku itariki 6 z'ukwa kabiri 2018 y'abanyarwanda aribo Maya Abdallah na Alphonse Kuku barasuye mu gikorwa cha fundraising cyari cyateguwe n'umunyarwanda kazi icyo gikorwa kikaba cyarabaye ku gatatu ku itariki 6 z'ukwa kabiri 2018 mu mujyi wa Edmonton One Nation Radio ikaba yarabashije kuvugana n'umuyobozi w'abanyarwanda bo mu mujyi wa Edmonton ariwe Charles Bushema wadutangarije ko ayo makuru yavugwa ko yaba ari abasomaliya barashe atariyo ahubwo hataramenyekana identite y'abarashe nk'uko banyirubwite babimutangarije Charles akaba yabidusobanuriye muri aya magambo nitwa Charles Rushema magarariye Rwanda Community Abroad muri Edmonton maze kumva ibyabaye kwiraswa ry'abana bo muri diaspora yacu Edmonton bikaba byarabaye kwa gatandatu tariki 6 z'ukwa kabiri uyu mwaka ariko birumvikana byabaye mu rukerera rishira ku cyumweru ubu ngubu tuvugana namwe ba One Nation Radio radio ya diaspora nyarwanda amakuru nabaha nuko nashoboye gusura umwe mu barashwe akaba ari Maya Abdallah uwundi ni Alphonse Kuku uyu navuganye na mama we nifuza kujya kureba uwo mwana wacu ariko we ubu batangariza iyi nkuru we yarakiruhutse so uko nabibwiwe na nyirubwite nuko bari bagiye gufasha mu gikorwa cya fundraising cyateguwe n'umwe wo muri community yacu ngendeye kubyo nabwiwe ngo abarashe ntabwo abazi kuko atababonye ngo ntabwo yakwemeza cyangwa se ahakane inkomoko yabo ngo ibyatangajwe ntabwo yabihagararaho kuko nawe yabibwiwe igihe byabaga bo biteguraga gusohoka ngo batahe we yumvise gusa baraswa ntabwo azi uko imirwano bavuga uko yabaye kuko ntabwo yarahagaze ngo amenye ibirimo kubera aho ngaho ariko byabereyemo imbere muri iyo nyubako aho fundraising yari yabaye iperereza riracyakomeza no gutegereza tukazamenya neza ikizava muri investigation umuntu yashimira imana ko aba bana batavukijwe ubuzima bwabo kandi turabasabira turabasengera kugira ngo recovery yabo igende neza mbese no gushimira imana tukaba tubashimiye namwe kuri radio One Nation Radio kuba mwaduhaye urubuga kugira ngo tubatangarize iby'iyi nkuru ubwo no gutegereza ikizaba muri investigation murakoze huko muvisha ikiganiro twagiranye na Charles abo banyarwanda babiri bari bitabiriye igikorwa cyo gufasha ari naho habereye iryo raswa Imana ikaba yaracize akaboko bakaba barakomeretse bahita bajyanwa kwa muganga kugira ngo bakurwemo ayo masasu no kuvura ibikomere bagize ubu bakaba barwariye mu rugo bose polisi ikaba ikiri mu iperereza kandi rigikomeje One Nation Radio ikaba izabagezaho ibyavuye muri iryo perereza mu minsi iri imbere One Nation Radio Voice of Diaspora iragumya gushimira abanyarwanda batandukanye gutanga amakuru kandi ku gihe tunagumya guhumuriza abanyarwanda baba bari mu gihugu yaba bari hanze ko bafite umutekano kandi nta gikuba cyacitse Bahati Kalisa One Nation Radio Texas One Nation Radio ni radio yawe ni radio yanjye ni radio yacu One Nation Radio ni ijwi ryacu twese